We Didenge, reka nkubwize ukuri. Urabizi ko urara ku kamatera ka makeya, warangiza ukakanyaraho. Reba ukuntu ino matera imaze kuba umusambi. Urabizi nta nubwo wanayigurira, warangiza ukajya kuyinyaraho bene aka kageni. Ubwo se uzagira umunwa Aca kugeza burage. ryari? Wowe uri kumbeshyira, ntabwo ari njye wanyaye kuri iyi matera, ni wowe waraye urose uri kunyara uri mu giti, urangije utose iyi matera, none dore ni nawe wayanitse. Wimbeshyera, have, sigaho. Aya ntabwo mbyumva. Umva bro, mfite agatekerezo, njyewe nshaka gushaka umugore. Ngo? Nshaka kurongora. Umugore uza agataha cyangwa ejo ukamuha? Oya, umugore tubana. Si we, ntabwo ubona ko nkuze? Ushaka iki? Nshaka umugore. Kagora mamano. Wumvikana mu by'ukuri. Ako se nzakugira ni ibintu byose ndabikubwira ntubyumva, nzakora iki? Izaba imbwa yota izuba riva koko. Erega n'ubundi ni uko wambereye, buri gihe nkubwira igitekerezo ntunyumva. Ko se nzagire ni nzajye kubwira abandi se badahari? Ariko ubundi reka ngo baze iriya nzu, sibyo? Iriya nzu tubanamo turi bangahe? Turi batatu, njyewe nawe na cya gitipe cy'utwe wagira ngo ni ipanu. Ndabatunze muti simukora mwambwa mwe, urumva neza hari rwose kazanye ndambara. Emmanuel, are you telling me the truth? Mukarya mukajya murahaze gushaka umugore. Ariko se basi Uramuhigise. Waretse kunyurira mu by'ukuri, mbabarire wumve igitekerezo cyanjye. Ariko ubu ngubu twabana, umukobwa arankunda, ariko wabyumvise? Uramukunda? Ndamukunda cyane, ndetse naramwihebeye do. Uramwihebeye, ushaka umugore. Urumva yasheze, ushaka kurongora. Uzamuha iki? Uzamugaburira iki? No, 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 no. Imisigi mbasigira mukarya mugahaga mukadureza mukazana inda wagira ngo yajeho n'imitsi. N'uyu nguyu ni we. Nk'umutwe wagira ngo ni itabaza. Umaze kubyimba. None se uzamuha iki? Y'ibiryo. Ibiryo? Yego. Ibihe biryo? Ubugari. Ubugari. Oh, mumu, not too much. Ahubwo umugore wawe ahubwo araje arware bwaki. Bwaki? Ariko uyobewe ko mfite akazi? Akahe kazi? Ndi umukomisiyoneri rega. Gakomesereye ubusangegeraho umutwe wagira ngo ni itabaza. Ahubwo umubwire, genda ubwire Didier kwanza aze hano. Reka ngende, ariko urambabaje kabisa. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Oh, I love her, Dad. I love her. Oh my days, irú ọmọ wo wá rèé? Nítorí Ọlọ́run, mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí o. Mo We Didenge, reka nkubwize ukuri. Urabizi ko urara ku kamatera ka makeya, warangiza ukakanyaraho. Reba ukuntu ino matera imaze kuba umusambi. Urabizi nta nubwo wanayigurira, warangiza ukajya kuyinyaraho bene aka kageni. Ubwo se uzagira umunwa Aca kugeza burage. ryari? Wowe uri kumbeshyira, ntabwo ari njye wanyaye kuri iyi matera, ni wowe waraye urose uri kunyara uri mu giti, urangije utose iyi matera, none dore ni nawe wayanitse. Wimbeshyera, have, sigaho. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Yashyira ngo nyara kuri matera yasiro ko gisa wakibwana we. Ngewe nyara kuri matera? Iyo matera imaze kuba agasambi. Ahubwo wowe ufite ibibazo, uzajya uryama ku kira, ugiye kujya uryama hasi noneho kakubayeho. Oya, rekera aho ngaho amagambo yagabanye. Ahubwo ngwino tugende, sekateri yarambwiye ngo aragushaka. Ngwino, reka amagambo menshi. Rero reka mbabwize ukuri, sibyo? Njyewe kubatunga ndabirambiwe. You can be prosecuted for Mumara that. amaha njyenyine mugira akazi, urukumva? Yego sera. Urumva mugira akazi, ahubwo none se nkubwire noneho, uzi ibintu bitangaje? Eh. Ngwino umwe ngo irashaka kuzana ngo umugore. Kurongora nyine se man, we ntabwo ubyumva cyane ewana. Ariko rubanda muratinyuka koko. Ase man, mwinyiha, ahubwo ni munshyigikire, siyo mpamvu nabibabwiye se. Keretse niba ari turi bugushyingure wowe, ugushyigikira byo ntibyakunda. Ahubwo arapfa. Umva, ariko mwinteza abantu, ntabwo wumva ko abantu bashobora kutwumva? Mwanshyigikiye, umwana arankunda, ni icyuki kimwe cyataje. Kuba ari cyo kijya ntitubigarukaho, ahubwo uramuha iki? Uramuha iki? Ase man, ubu ngubu reba ntufite akazi nawe Didi, we ntiwamfasha, kandi nanjye ndi umukomisiyoneri nashaka. You can be prosecuted for that. Niyo twajya tubana Ya ahangaha hari baba. ikibazo se man? Tubana heza. Ahangaha nyine mu Oya, rugo. wenda umugore ni uw'umuryango. Yego, ariko Ariko nanone hari umugore wawe washaka ahantu ibidasangirwa. mujya kumubana. Hari ibidasangirwa, witonde. Umugore wawe se buriya ntabwo mwabana mu gihurura? Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Byoroshye, mu bigenze gakeya. Gake kahise wanjye geraho. Hejuru y'uko matoro yigize umusambi w'inyanja. Umva. Ngo iki? Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Utambwira ko ya matora ngo uze ku wa mbere ibaye umusambi aka kanya. Ntumbwire ko ntabyo uzi ariko. Ntabwo mbizi, usize rero kujya kubara ikintu. Ntabwo ndakabati, broski, ntabwo Ako ndakabati. wimbeshyera, man. Bivugere. Wimbeshyera, ni we waraye urose uri kunyara ku buriri, si wowe. Ntabwo nakihanganira kubatunga mwembi ngo mubahereze ibyo kurya, murye, munyare, musagura mu nzu yanjye, sibyo? Mugereka no kunyara kuri matora yanjye. Oya, reka reka. Uriya kandi. Oya, wenda nawe ntuducyurire kuba utugaburira. Aya, genda. Ariko nyine uno muvandimwe Sinabivuze. matoro arayibujije. Ngambwe izina ry'Imana. Ibaze ko naraye mu ntebe. Ariko Mana we! Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Ase man, umuntu ungana nanjye urabona natinyuka kunyara ku buriri? Oya, kiri kumbeshyera, man. Umuntu w'ubwanwa nkanjye, oya, have, sigaho, ni Kuba wowe. kuba ufite Ahubwo ubwanwa bivuze iki? nagukanguye. Kuba ufite ubwanwa Sinagukanguye. bivuze iki? Kuba ufite ubwanwa bivuze iki? Ntabwo nshobora Nyine kunyara, wankanguye. oya, man. Wanyariye, ndakanguye. Ah, nagukanguye nyine. Wankanguye Nyine icyo rwose, nshatse kuvuga. Gatoya. Oya, icyo nshatse kuvuga iki se? Iki? Hano hari umuntu uri kunuka agahuyu, uri kunuka agahuyu. Oya, nuko umuyaga uri guturuka hariya ruguru uza Oya, hano. genda. Ahubwo wowe ihumuriza na hariya ruguru wumve. Oya. Gerageza wumve. Oya. Wimbeshyera nyamara. Umuyaga uri guturuka Have, uva ruguru kuno wibeshya. muvandimwe. Ni Ahubwo wowe, umuyaga ukaza ni aho. wowe. Ahubwo Have. wowe mucunge neza wumve ko atari we winyariye. Aha, have, reka biguhamura. Wowe ufite gahunda, we naguketse, ufite gahunda y'uko uva hano usiga matora nzajya ndara hasi. Matora umaze kuyigira umusambi, ushaka gusiga nzajya ndara hasi. Amani, mwaretse isebanya mu by'ukuri. Wa, nta byisebanya. Uretse gato. Wowe uri kwisebya hejuru, wowe n'umugore wawe. Ahangaha ubundi ni kwande? Hano si iwanjye? Oya, kuba ari iwawe byo ntabwo tubigarukaho. Ariko ni iwanjye. Ndabyemera rwose. Sibyo? Kuva kano kanya rero, inzu yanjye ntabwo ari iyo gukuramo inka cyangwa ihene cyangwa se isekurume. Nibyo nabwiraga uno muvandimwe igihe cyo kugenda. Amagambo wowe. Ivuze, ivuze. Nawe amagambo, nawe ujye kurongorera mu gihuru, abagore bawe kuza mu gihuru wabagangira, mwazajya mubagangaho mwese, ibi n'ibindeba. Ariko se bro, Mwese wagize ndabirukanye, ndabashaka. Wagize impuhwe mu by'ukuri. Oya, ahubwo Ndakwinginze, ndaje ariko ndaje tugabanye. mbereke. Basi mbabarira, uriya mwana arankunda bose. Oh, Mumu, not too much. Fata, afata ibyawe wenda. Ariko se koko ubu ngubu uranyiruka? Ndabirukanye. Mbabarira. Eh, nawe mubwira, ariko n'ubundi kari ungire bugende. n'umukozi. Ngo Mwese Ni mwese ukuri, mujyane. nushaka ungire n'umukozi. Mwese mujyane, mwanya na zimbwamo, ntabwo mugenda muganga. Wambabariye koko. You be Mumu. You think say they wise. You are a Mumu man. Nawe fata sikora ibyo, enda nawe mugende. Mugende. Ubu se Mugende. nzakomereza hehe amashuri? Komerezwe mu kato, mugende. Nuko nyine ntabwo. Nawe mubwira reka n'ubundi ko atari bugende. Mugende, mugende, mugende. Use nkawe koko, ndeba kuriya muhugeta nawe ni umugome. Use nkawe koko. Mani, Mariya reka. tugiye kuyikorera mu gisambura. Byihorere, man. Ubu ngubu nanjye byancanze, nibuze niba ndi bujye kumurongorera mu gihuru. Ubu ngubu byancanze tu, sinzi ukuntu ngiye kubigenza. Gusa nibe nanjye dore mvuyeyo ncomoye udukweto utu ngutu ntwaye, ntabwo twari utwanjye, man, ntukuyeyo nyine. Nta kundi, nicyo kintu nkuyeyo. Ngiye mujyane kuwe, nubura aho umujyana, umujyane kwa nyoko. Wambwa we.